man ngiye nkoreza mpamari nkoreza aho yego ushaka kumusukura mugenda uramusukura mugenda ngiye nkoreza urampanza ngo usurire ugera kure ahangaso ntiwagakubita Urugo rukennye ibijumba ndagishaka
ndumva umushyi kuri kuri santanye kubura amahoro mase mase ndata mbasukura kano kikiranye cosha zigusukuye muri igifuri kikiriho umuryango kabisa uwo nyine uri umuryango nawe washyukwe by'umuryango no guswera umugore umwana papa we nyina umuryango none gucika intozi umuntu yaswe umwana n'umuma nyina uhari ibintu bawirinze aya miziririzo buriya ubutayitaga gukoraho iyihe soko nk'ibyo wabikoze wanatsirika intozi ngawe urumva ibintu byiza umva njyewe umushyuko ufite rero ukuntu umeze ndabona njyewe rwose atari nshobora ari kucumita ubungubu ufite imbaraga imyuka ndayifite imyuka ndayifite urancumita nyumvire kure mwese kandi njyewe nswera umugeni mbere njye naho nagufite kuraje zo gucumita ngo kera se ko ndeba ntabwo biruhu cyangwa sheri wasubiye hasi ntabwo dukora neza hanyuma se uhatubwire icyana nyine uri kubona kiri kugushitura ikigeze amazi kuri purafo urabona uri butemu ke cyana ndabanza ni ikihera yewe ikibanza cyose nta mutima mubi buyimpe yumva neza kunyaza noneho byo nibyo ndi gushaka cyane samara cyane ngaho kwa konde oya njyewe ntasibaza njyewe ni njyewe uri bubanze njyewe ni kubita hari ko ntaho cyumvire cyangwa mwarananiwe njye baba we ahubwo biri ubu do njye ndamanukira gutya njye manukira gake gake njye njye ndamukira twese dukorera ariko dukorera ubwo hakiri kare tugere tunatanga njye njyewe arandongora unera uyu munsi muzi ko inani amaboko we n'imbaraga njye ko n'inzoga ndumva ntarazishaka kubera umushyo kukundya ntabwo nta nubwo gishyukwa mu gitondo kigiye cyukirwa no mu mutima ntuhoze no mu bitekerezo niba byabaje ngashyukwa nabi ntikikwa nk'indogobe akanababiye bawe mbaraga tabara tabara ntabwo bishyutwe ibisenya ibiraro rwose mbabura ngo ntasenye hano mwayezwe cyane ku buryo wakenera umushyukwa w'indogobe indogobe ntabwo zikuntu zishyukwa ishyukwa nabi cyo ndarongora mwese gamwe igihe kibazo ariko turongora hakiri kare turongore tugendera kuri cya gishuri igihugu nshaka kundongorera mu buriri mpange nkorezaho mpare nkorezaho uyu nguyu ushaka kumusukura umugenda uramusukura umugenda mpange nkorezaho urambanza ngo usurire ubujya kure ahangaha se ntiwagakubita ntabwo byo kujya kuri uyu munsi ni ugakubitira hano hano si cheque gutya si hafi ahita ukajya mu nzu mu nzu zo kumara miki nawe kandi ngewe nawe urambihiriza mu nzu gukora iki ukagira ibintu nk'iby'abaturage mu nzu gukora mu cyumba se hano hari murumuna wawe uhagira yarasiramo hari umuntu hanze yaje yaburetse ariko uretse kandi wanashyukwa reba reba ukuntu iri kungana aya ntabwo ariyo ntabwo ariyo ni igiki ngara turategereje cyane muretse mwese ubundi iyo nisho kuzayashisha ibiti akoze gukuna umuntu ushaka ushobora no kuyinyiba mukayicyura mwese aho nari ikintu twaje ejo nari ndi buyijyane reka mbanze nitekereze mutancucura mukansigira bazimba banjye nyibuze mpaye nta muri bujyane imbere yawe kwirebera urumva gusubira ubona indi ntabwo twazanye ibishoba byawe noneho wanashaka kuyikwiba reba ukuntu cyangwa ari ntoya ntabwo ari ntoya kuri kwizi ukagira ngo uhe n'ipantaro ntoya mureke tubanze dutoza gato tugana twumve ko bimeze niho turaganira ibiki bindi ntabwo twaganiriye ariko nta nubwo mwaza mungiye inama yo ntabwo nzasubira gukoresha asiyo mbere kuri kuyitinyisha cyangwa ni umwana w'isugi imana uri kurinda abasore bareka abanza nko bitekerezeho nari siri niba mbazabo azabumba amatafari ntiyo mbora mpano kuko ntabwo ariko ntabwo ariko kumurakaza wowe akatu twemera se muradusukuye ntabyibura n'umusa ariko kumujyana gake reka abanza nko bitekerezeho niba bakura mu bigiye ntabwo ibyo biyoga byekeye ntabwo nyakubahwa wakuriye rero
akongeye kubandwa na mama ugiye kubigira intambara ndabivamo ntabwo ari intambara shenge nyirongorera shenge basi reka tube romantike se jabo shenge ariko utabyumva neza jobe nongera gushotora ibyahataye nawe none action ndabivamo oya ntago oya ntago biri gukunda ase kugira kugira kwa musome se byo oya gusoma wa reka musoma oya kusoma wa birabiri koza koshesha umva se ko ndeba wakonje ubundi wowe ngewe ngewe mama mundetse ho gato oya mundetse ho gato ase bitwaye iki hakicaye tukicara tukagatuka ngo ndoga ngewe oya ntago ya byebyoro oya Sono bukumbuye guskwera. Basi bambikumbuye, nambikumbuye. Aho no kuri bukumbuye tubaje kumana sheri. Yitose. Aya, aya ndekanya. Wicara. Izungu yubamugize. Ubundi urarwaye barayiciye cyabaragukora. Icambe se kumabwiye ko ndubaronga mwicare tugane. Baraturongora. Ugahira iki se wowe ndaka turongora gute? Mwe musubiye gushira murasana muragaruka. Urabasinze. Ntabwo sinze, ndatsinze. Harubwo mose, hari urusinje mose, mose n'umuntu. Basi nera finga niba wabyanze kuyinshiramo. Aya. Shawaje she, wajye. Aya yewe have. Ngere rero ngo inzoga umushyuka mitangira. Amashyuka. Mita chukwa nabi. Yagwaye. Chukwa na cyabyimbye. Ubu wankoreje ukanyiza umusonga ko. Cheri ngiye finga nakibase. Rwanyije uno musonga. Cheri nagara kuzagara une finga. Wowe wasinze. Inasinze nyine nabo na. Ari cara rero. Ngira ni cara nere finga. Narongora undi muntu atasinze cyane. Nge surona nasinze. Ngaho nera finga nakibase. Nge nago nasinze. Cheri nera finga. Retse. Mutya sheri. Aya. Retse. Retse mbaye kizame nubwo ndamenye umuntu atasinze. Nagwasinze. Nagwasinze. Ah. Nagwasinze. Ndasubira nasinze. Eh bana. Nagacyagaka. Nakadote. To. Ntakintu ufite. Ntabwo wowe wasinze. Habwo mwabose mwasinze mwagore. Sheri wa ishi. Finga basi utakira umwe n'itere. Ayi byo ntago mbyemeye. Sheri sha wangu sheri basi. Ngangwe no. Rumva? None mara buri minota 10 yose. Ciza moye kwishura. Noneho ngiyewe turayipanga turayipasa so bitafana. None so wowe ni minota 10. Ukanya nagore buyitwa. Ya mureti. Aya. Ahubwo kanza namba gapira. Rumva? No no. Samba reche. Sembya baturango. Sembya bashere banje. Bivuga ngo ratwire. Ntabwo turango. Kanya, moka. Sawa na. Shemako. Andende nuko. Ndende nena ko ndebe inzoga z'studio kugusira. Muzijyana. Tuzitije. Tugasene. Tujya kuzisimbu tuzazungura tugaruka. Bura harano dusiye muri filimi. Kanzane. Kanzane amapira. Ndende. Je ne sais pas si tu es un homme.